noneho ikinungo cyahise kiba yararize ararira noneho ngo kikweta arambwira atari ko abagore no kurira emosiyo zahise zimurenga ntabwo yumvaga ari ibintu bitari ibye akurikije urugendo rwe muri politiki rero kuva batowe barabanye barayoboranye guhera muhamagara akamubaza niba kirya ehe yara ni nabyo yavuze aravuga ati nzakumbura ryajwi rimpamagara mu gicuku tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi yes reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro aho uri mu bihugu bitandukanye nizere yuko ibintu bimeze neza niba bitameze neza nanone kuri wowe ndakubwira ngo ihangane komera ku isi niko bigenda umubiri uraduhinduka cyangwa ubuzima buraduhinduka isaha n'isaha nyine umuntu yacaho cyangwa se umuntu yakira cyangwa se umuntu yakena cyangwa se umuntu yarwara byose turabyakira ahubwo tugasenga kugira ngo Imana ibidufashemo ndi kumwe na Edith nibakwe umeze neza meze neza sabe eh long time miti nyinshi dereka na mbere ya covid uri amahoro se amahoro meze neza nawe wowe nabona guturavoringa ya iyo umuntu yagize amahirwe bamaze gufungura ingendo zo mu bihe bya covid bisaba kuba ufite ikintu cy'ingenzi ugiye gukora hanze rero iyo ufite ibintu by'ingenzi ufite amahirwe yo kuba wagenda uragenda nanjye nagize amahirwe muri iki gihe cya covid naragenze ariko ntabwo nagiye ahantu henshi nagiye hano hakurya mu baturanyi Dar es Salaam nari mfite ibintu bijyanye n'akazi nanatsindaho cyane igihe kigenda kingana nk'amezi abiri n'igice ni Edith Nibakwe ni umunyamakuru akorera ibitangazamakuru mpuzamahanga bitandukanye wenderaza kutubwira mu by'ukuri mu buryo buri specific icyo ubu ngubu ari gukorana nacyo ni umunyamakuru bimazemo igihe hano mu Rwanda azi cyane Tanzania Tanzania ni igihugu muri iyi minsi navuga ngo gihangayitse cyangwa se kiri mu gahinda nyuma y'uko perezida John Pombe Magufuli yitabye Imana mu buryo navuga ngo bwatunguye igihugu na Afurika muri rusange kuko yari umugabo mu minsi yaho ya mbere wari ufite imbaraga wari wabonaga kuko akora za pompaje mu buryo busanzwe ariko mu cyumweru kimwe tuba turamubuze araza kutuganiriza byinshi kuri iyo situation muri Tanzania arahavuye asanzwe azikiriye igihugu aranahakorera cyane arimo no gukurikirana izi nkuru zitambuka by'umwihariko mu Giswahili kuko inkuru nyakuri zo muri Tanzania niziba zanditswe muri Swahili cyangwa zitangazwa muri Swahili bitandukanye nizo tubona zabaye translated mu zindi ndimi z'amahanga hari ukuri kundi turi buze kumenya Edith ubu ngubu urimo urabarizwa hehe mu minsi ishize n'imyaka ishize yose nubwo duherukana nakoreraga kuri RFI ariko hari ibiganiro bindi urabizi mu kazi kacu n'akandi kazi ariko uhora ushakisha hari inyungu muri iyi minsi cyane muri iki cyumweru uratangiye kohereza inkuru ku rupfu rwa Magufuli zikorana na TBC ni televiziyo y'igihugu ya Tanzania nibigenda neza mu minsi iza ndaba niho ndi nkorana nawe urumva rero na amahirwe kubona igitangazamakuru cyo muri East Africa televiziyo na radio yaho ushobora kukwizera bakaba baguhamagara bagusaba ko mukorana ya ni n'amahirwe ntapfusha ubusa ubwo rero ntabwo nzasezera kuri RFI kubera ko ntaratangira official hari ariko nibaza ko nintangira mu buryo buri officiel kuri TBC nzasezera kuri RFI Yes, radio y'abafaransa, radio mpuzamahanga y'abafaransa niyo kugeza ubu ngubu navuga ngo agikorera nubwo ataragenda ariko TBC ni televiziyo ifite amafaranga hano mu karere unarebye ubukungu bwa Tanzania uko buhagaze ubu ngubu ni televiziyo ihagaze neza imeze neza kuba Edith yava kuri RFI akajya kuri TBC byaba ari ibintu byiza cyane ku kijyanye n'ikofi birumvikana byaba ari ibintu byiza kandi mu by'ukuri nka RFI imyaka amazeho yari imyaka yo kubaka experience gukorana n'ibitangazamakuru mpuzamahanga ni ibintu byiza kubera ko birakubaka ntabwo ari buri nkuru bemera baragucalenginga ukabona imitekerereze yawe irahinduka ukabona nyine wakoze inkuru neza wagerayo bakayikasa ariko iyo utari umuntu ucika intege
cyangwa utari umunebwe birakubaka ku buryo hari hose wahakorera kandi hari imyaka igera noneho ugashaka bijyanye n'ibyongera ibibereho yawe kurusha uko washaka kubaka experience. Okay. Ni gutyo bimeze. Yitwa Edith Nibakwe, duhereko kuganira duha ubuhamya bwe bwari bukomeye cyane, ibyo yanyuzemo mu buzima bwe, yigeze gukora impanuka itunguranye, wenda naba hari link hano hasi ngo mwongere mwibuke ubuhamya bwa Edith. Yayirokotse mu buryo twese byadutangaje, ntabwo byari bisanzwe. Urabona ko arakomeye, ari healthy, nta kibazo afite. Reka ubuhamya tubishyire ku ruhande, twinjire kuri case ihari muri iki gihe muri Afrika, urupfu rwa Magufuli. Uyu munsi nabonye bamujyanye muri Zanzibar, ku kirwa cya Zanzibar. Nabonye minisitiri w'intebe n'umuyobozi wa Zanzibar bagiye kwakira umurambo. Edith, ubundi urupfu rwa Magufuli urumenya cyangwa ubyumva muri Tanzania mu itangazamakuru ryawe cyangwa mu banyapolitike baho, wumvise bavuga ko byatewe n'iki? Hano havugwa byinshi, bavuga corona ngo yari isuzugwe n'uwo dore ibintu mukoreye, abandi bavuga bati yararozwe, abandi bati abazungu baramwivuganye, byinshi bimwe biravugwa ku rupfu rwe. Ndashaka numve version yo muri Tanzania ko arimo arabivuga. Impamvu ibintu byinshi bivugwa nuko habanje kubaho rumors, bavuga ko yapfuye, ndetse n'ubu n'abantu bamwe bajya bavuga ko President Magufuli yapfuye mbere, ahubwo bakabeshya bakabihisha. Ariko ikigaragara nuko ibivugwa byose ariko source iri officielle niyo nk'umunyamakuru utindaho cyane, ibyo batubwiye nibyo ufata kurusha uko wafata ibihuha biva ku batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Ikigaragara ni uko bavuze ko yishwe n'umutima, kandi yarawumaranye igihe iyo ndwara yarimenye igihe kingana n'imyaka icumi asanzwe afite ikibazo cy'umutima. Hari n'abavuga ko yari afite appareil mu mutima. Ariko nkurikije amakuru avayo, kuko nkurikirana ibitangazamakuru byaho nka TBC, hariho programme iri spéciale guhera mu gitondo kugera nijoro. Nta kindi bavuga, bavuga ku rupfu rwa Magufuli, bakagenda bakira abantu batandukanye. Ikigaragara ni uko icyo bavuga kiri official, uko yishwe n'indwara y'umutima. Ku bantu bavuga rero yuko hari n'inkuru nigeze kubona inaha, umuntu yanditse ngo urupfu rwa Magufuli rwashimangiye ikinyoma cya leta ya Tanzania. Ni titre y'inkuru nabonye mu Rwanda. Ahangaha reka turebe perezida ni muntu ki. Perezida ntabwo ari umuntu urwara uwo munsi ngo bahite batangariza abaturage ko yarwaye, ko yagize gripe, ko ananiwe. Perezida ntabwo ari umuntu uyu munsi yagiye muri ofisi ejo ntiyagiyeyo ngo abantu bose babimenye, b'abaturage bamwe bakavuga ngo ni uburenganzira bwabo kumenya aho perezida ari. Ariko nanone leta ni inshingano zayo kudakura umutima abaturage. Nk'ibihuha byarimo bivugwa, iyo ufite abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwawe baba bashakisha nyine kibi. Niba kuri Twitter kandi nicyo giseringa. Niba kuri Twitter Tundulisu yarandikaga umunota ku wundi, kuko nibaza ko niho ibintu bya mbere byavuye. Perezida ari hehe? Harya niwe umuyobozi wa Chadema. Tundulisu niwe wahagarariye Chadema mu matora. Ariko umuntu ukuriye Chadema ni Freeman Mbowe. Nubu ari mu Rwanda, ari muri Pretoria muri Tanzania. Yari umudepite, ariko muri aya matora yabaye aheruka mu kwa cumi ntabwo yabashije kugaruka. Urebye muri politiki ya Tanzania muri iki gihe abatavugwa n'umwe n'ubutegetsi baracecekeshejwe cyane, kuko iyo umuntu yavugiraga mu nteko ishinga amategeko hariya barabyubaha cyane. N'inteko ishinga amategeko yabo hari igihe yigeze kuzajya icaho live buri gihe, ariko mu bushishozi bwa leta baza kubihagarika kubera ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi nyine babonaga n'uwo mwanya mwiza wo kugaragaza ibitagenda, wo kugira ngo abantu bubake bagire aho bahurira. Noneho uka umwanya wo gusakuza fati bakavuga bakavuga, ukabona ko buri muntu wese aravuga ku nyungu ze, ntabwo bavuga ku bw'inyungu z'abaturage. Rero Magufuli yahise abikuraho, ahita akuraho live y'inteko ishinga amategeko. Avuga ati niba murimo kwiga ku mushinga abaturage murimo kuwiga ntaguremezwa. Urumva mu kwiga ku mushinga umuntu agaragaza ibitagenda, umuntu akagaragaza impungenge. Rero abaturage bafite imyumvire itandukanye. Sabe ushobora gufata umuturage umwe wafata n'undi wababaza ku kintu
umwe akagusubiza bitandukanye n'undi umwe ashobora kubona ibibera mu nteko akabona ko ibintu byacitse so ni ikintu Magufuli yakuyeho kirabanza kirasakuza kirasakuza ariko nyine birangira bikunze teka mushinga amategeko ku idaciye iri live nkuko ibindi bikorwa byose bya leta ntabwo ari buri gikorwa gicaho kiri live so tugarutse rero ku cabinet ntabwo bayigira live tugarutse ku rupfu rwa Magufuli ni rupfu rwavuzweho byinshi ariko source bi officiel ni uko yishwe n'indwara y'umutima koba so nkuko byatangajwe ni wari vice president we uyu munsi akaba yarabaye president ariwe Samia Suluhu Hassan hanyuma uriya mugabo bitaga tinga tinga cyangwa se jembe tinga donc yarapfuye ubona ko Afrika ihungabanye abantu batangira no kwibaza kuri Tanzania bavuga bate se iki gihugu cyagitangiye kuba igihangange ku ekonomi yaritangiye kuzamuka cyane ndimo kwibaza ese birakomeza wa muvuduko Magufuli yarashyizeho Tanzania mu bijyanye n'ubukungu urabona biri bukomeze urebye timu yarafite yarayoboye urabona bigana he biraza gusubira inyuma Tanzania iraza kuba shake up biraza donc bimeze gute ukurikije uko byumva muri Tanzania uko mbyumva cyangwa se tugaruke ku bikorwa byatumye abantu bibaza kuri Tanzania cyane Magufuli yamaze imyaka 5 ya manda ya mbere yatorewe amatora yandi yari yabaye mu mwaka ushize nta gihe kinini cyari gishize atangiye manda ya kabiri manda ya mbere Magufuli ajya kuyobora kiriya gihugu mu by'ukuri ni igihugu kitahuye n'intambara ntabwo cyahuye na genocide nk'uko mu Rwanda ugiye gutanga France bavuga ati igihugu cy'u Rwanda cyahuye na genocide cyane igihugu kitigeze gihura n'intambara ariko ni igihugu urebye cyangwa ukaganira na banyiracyo cyari cyarapfuye gihagaze hari igihe bajya bavuga ngo umuntu yapfuye ahagaze cyari igihugu gifite ikintu kijyanye na ruswa iteye ubwoba cyari igihugu cy'abakire cyari igihugu cy'abakene kandi umubare w'abakene ari wo mwinshi abafite amafaranga ari bake abafite amafaranga ni bake ariko nibo bari bayoboye leta yari ikenye kandi abaturage bamwe bakize cyari igihugu nguhe urugero cyari igihugu umukire ashobora kukugonga n'imodoka yabigambiriye akikomereza wajya kumurega kuri police ugasanga yahamaga akaba ari we ufungwa urumva ubwo rwego ni ukuvuga ngo uwari ufite amafaranga ni wari ufite icyavuze cyari igihugu umuturage ashobora kurwara amavuriro ya leta arahari nubwo atari menshi umuturage yajya kwivuza adafite ruswa ari buhe muganga akaba adashobora kuvurwa cyari igihugu gifite ubutunzi bwinshi ariko ubutunzi bugirira akamaro ibihugu byo hanze n'umubare mukeya cyari igihugu gifite abayobozi ariko niba wibuka akijyaho bwa mbere nicyo kintu yabanje gukora yabanje kudiringa n'abayobozi abenshi agenda bavanaho mu buryo bavanaho kubera iki abategetsi bahariya birirwaga hanze y'igihugu muri dini zabo muri misiyo zabo hari naho yigeze kuvuga aravuga ati byari bigeze ahantu famiye misi igakumbura papa w'urugo kubera iki minisita yavuye mu gihugu kimwe ahurira na valize ku kibuga ajya mu kindi gihugu ni ukuvuga ngo birirwaga mu ngendo zitari ziteza imbere ingendo zitari ngombwa zari ngombwa ku buzima bwabo ariko ntabwo zari ngombwa ku gihugu nyine ubwo nizaza ndi polisi tubuza natwe zitari ngombwa ni ukuvuga ngo niba ni umuntu ugomba gusayininga ku mushahara w'abakozi abakozi bagatinda guhembwa kubera ko umuntu usinya adahari kandi uwo ni umukozi wa leta watorewe na leta cyari igihugu kugira ngo uzabone ahantu bafite umuriro hari imbarwa cyari igihugu kitagira imihanda reba nka Dar es Salaam Dar es Salaam yari umujyi ukomeye abanyarwanda benshi bajyaga kurangurayo n'ubu bajya kurangurayo ariko Dar es Salaam kuva nko mu gace kamwe ujya mu kandi gace uziko bishobora kugufasaba amasaha atatu kandi ari nko kuva Kicukiro uza hano mu mujyi kubera iki imihanda ntayo imodoka ni nyinshi ni ukuvuga ngo muragenda muba musodoka ku buryo umuntu wagenze n'amaguru abatanga kugera hagiye ibyo bintu rero byose Magufuli yarabirebaga kuko Magufuli twibukiranye ko yabanye muri iriya politike ya Tanzania yaramaze nk'imyaka igera kuri 20 areba ibitagenda nawe ashingwa minisiteri zitandukanye akazikoramo rero Magufuli azaho yaje afite intego yo guhindura igihugu nibaza ko jyewe njya ntekereza nk'umunyamakuru nkavuga uwanyereka nka file yari afite agenda ye y'ibintu uburyo biri bugende bikurikirana sabe birashoboka ko yari afite nk'igitabo
kuko ni igihugu cyari cyarapfuye muri sector zose ndagurugye uzi yuko Tanzania haba ariho hari Kilimanjaro uriya musozi ariko abantu benshi bari bazi ko Kilimanjaro iba muri Kenya ku buryo n'abaturist baranzaga abantu baje mu bukera rugendo bakaviramo muri Kenya muri Kenya kabari bo babajyana Tanzania ku buryo bazaga umuntu ese Kilimanjaro bahe akakubwira iba Kenya kubera iki nta bantu bafite bamamaza umutungo w'igihugu bafite amaparke menshi bafite ahantu henshi bakura amafaranga bafite port ariko wajyaga gusanga ugasanga kiriya cyambu cya Dar es Salaam kicinjiza amafaranga afatika ya Tanzania ya Tanzania Magufuli agiyeho yaguze indege udashobora kubara nigeze kuganira n'umuntu arambwira ngo buriya ngo Tanzania yakodeshaga indege urabyumva ibaze kubura nk'igihugu ugakodesha indege kandi mu byukuri utabuze amafaranga yo kugura za ndege suko amafaranga hari amafaranga afitwe n'abantu rero Magufuli ajyaho byahere mu kwiyamamaza kwe mukwiyamamaza ko yanze amafaranga y'abakire abakire bamuhaga amafaranga kugira ngo arabyanga noneho niho hatumye abantu batangira kumutinya bavuga uyu muntu aje yahinduye ibintu byinshi se ahinduka bulldozer ahinduka jembe tingitingi amazina uyu munsi ni urebye ahantu hose banditse shuja jasiri intwari umuntu utinyuka ushira amanga nta muntu Magufuli yatinyaga ikintu abantu babayobozi batinyaga ni uguhangana n'abazungu hari nka video wigeze kusharinga nanjye nari nakabonye avuga ati tubuze iki cyo gihe yaratabara aba president niba wibuka hari umuntu wamubwiye ati okay genda rero utori form avuga ngo form yiki nuko uvuga ngo yarafite agahinda k'igihugu cye ni nayo mpamvu mu myaka itandatu itanagera yayoboye yahinduye ibintu byinshi uyu munsi tukabona abagore barimo kurira hari umuntu wambwiye ngo ariko buriya ntibaba bakodesheje bari abantu hari n'umuyobozi w'intara nabonye ntibuka izina warurimararira amarira yamanuka urumva ni ukuvuga ngo umuntu wese wakunda agakiriya gihugu umuntu wese warufite igihugu urukundo rw'igihugu yababaye iyo urebye natwe niba twebwe abanyarwanda dushobora kubabara ku muntu utari utuyoboye ariko impamvu tubabara nuko tubona umuntu watuyobora wayoboraga igihugu kigenzi cyacu gituranye cyacu yari umuntu ufite urukundo rw'igihugu mu byukuri hari ibintu byinshi Magufuli yahinduye bituma umunsi hamenyekanye amakuru y'uko yapfuye buri muntu wese abatanzania wararebaga status zabo wararebaga kuri social media bumvaga umwijima ucuze muri mu gihugu cyabo ariko umunsi wakurikiyeho niwo munsi Samia Suluhu Hassan yarahiye yavuze diskuru ntoya ariko yasubijemo abantu imbaraga nanjye ubwanjye nahise mbona yuko iki gihugu kivuye mu mwijima n'abatanzania nagiye nkurikirana cyane amakuru ya Tanzania abantu bose bahinduye intero bahita ntibakomeza kurira cyane ahubwo bahita bandika ngo mama tuvushe twambutse ni wowe duhanze amaso ni ukuvuga ngo umutanzania uwo ari we ijambo yavuze hari arimo kubihakubiyemo iki ijambo rya mbere yavuze ko atari buvuge cyane ibintu byinshi ahubwo ibintu byinshi yabivuze ejo wenda ndibuze no gutindaho ejo kuko atangaza urupfu habanje kurahira kwe kuko igihugu cyagombaga kugira perezida kandi niko n'itegeko nshinga ryabiteganyaga ari nacyo kintu cyiza cyane bari abene bacu bubaha itegeko guhererekanya ubutegetsi kabisa nta ntambara nta mvururu nta cyane barabyubaha cyane nk'ubu ugiye kureba ejo mu muhango wabonyemo Mwinyi ari Hassan Mwinyi wayoboye kiriya gihugu wabonyemo Kikwete wenda umuntu wapfuye abanjirije Magufuli Mkapa ariko nawe yaba hari baba bahari kandi bubashwe n'abaprezida bayoboye wenda nabo bubahana badapingana rero ijambo mama Samia Suluhu Hassan abantu bamwita mama Samia yavuze byasubijemo abanyatanzania imbaraga nuko yabagaragarije yuko yatojwe fete uriya mugabo yaramuteguye mu buryo bugaragara mu buryo bugaragarira buri muntu wese kuko nubwo yari vice president ugiye kureba ibikorwa byinshi
uriya mugore niwe wabijyagamo intama mpuzamahanga yarazatendingaga nuza no kureba mu nama yaherukaga y'abakuru b'ibihugu mama Samia yararimo by East Africa nukuvuga ngo uriya jyewe ukuntu mbibona Magufuli ajyaho ntabwo yarafite gahunda yo gutindaho kandi hariya ntabwo bajye batinda ku buyobozi n'impande ebyiri wazitorewe ukayobora ukavaho ku buryo no mu ntangiriro z'uyu mwaka Inteko Ishinga Amategeko yatangiye gusa nkaho ishaka kwiga uburyo yakomeza ikavugurura itegeko nshinga n'abaturage barabisabaga bakavuga ati atuyobore nashaka tuyobore ubuzima bwacu bwose bigeze kumva umuturage icyo gihe bari batashye gari ya moshi ijya za Arusha umuturage avuga ati ibi bintu ntabwo twigeze tubibona uyu muntu atuyobore ubuzima bwacu bwose Inteko Ishinga Amategeko rero ishaka gusa nkaho itangiye kwiga kuri icyo kintu ariko yarabyanze njyewe nibaza ko uriya mugabo yagiyeho kugira ngo avugurure ibiri imbere bitagenda ni nayo mpamvu nujya kureba Sabe uzasanga bavuga ngo yo Tanzania itinza imishinga ya East Africa niba wibuka cyane hari igihe cyageze n'u Rwanda rwari rufitanye imishinga ariko hari harimo gari ya moshi n'iki ubona nk'imishinga ibaye nk'ihagarara ahubwo u Rwanda rutangira guha imbaraga cyane muri Northern Corridor muri Uganda na Kenya ari naho twatangiye no gukoresha indangamuntu mu kwambuka ushobora gukoresha indangamuntu ukajya Nairobi ugakoresha indangamuntu ukajya Kampala ariko ntushobora gukoresha indangamuntu ugiye Tanzania benshi bavuga ko ari ugutinza ariko iyo ugiye kureba Sabe hari ibintu byinshi kiriya gihugu ziyuko nta identity electronique bari bafite ni ukuvuga ngo nabo ubwabo abaturage babo nawe iyo washaka ukagenda ugatanga amafaranga njye narahavukiye nubwo ntahabaye cyane ariko iyo nshaka agiye kugenda nkatanga amafaranga ntari gutanga amafaranga nkagura ubwenegihugu bwa Tanzania biroroshye cyane byari byoroshye ariko uyu munsi ntabwo ariko bimeze ntabwo barahabwa indangamuntu zire electronique ariko buri muntu wese umuturage wa Tanzania afite nimero ye iri electronique ni ukuvuga ngo iyo nimero uyu munsi barimo bararegistaringa ama sim card tegereza ko ntabwo babaga bazi ngo na sim card yanditse kuri indi urumva ibyo bintu igihugu nka kiri bivuze ngo ibyaha bigomba kuba byinshi bimeze kuba byinshi urumva ariko uyu munsi Magufuli apfuye ari byo bintu biriho buri muturage afite nimero iyo nimero niza azaherwa icyangombwa kugira ngo uzabone icyangombwa cy'uko uri umutanzania uyu munsi nicyo kintu kigoye kurusha ibindi bintu byose icya kabiri barimo noneho bararegistra abantu bakoresheje fingerprint urumva ku buryo niba udafite nimero yawe yarojitse kuri fingerprint nimero yawe yavuyeho niyo ugiye umunyamahanga uyu munsi uragenda ugatanga passport yawe ugakoresha fingerprint ariko mbere nari mfite jyewe kubera najyaga njya gukorerayo nari mfite ama sim card nkaza nkayijugunya nasubirayo nkaburinzi gutyo ariko sim card navanyeyo uyu munsi ndazibitse kuko nzi yuko ninsubirayo bizangora kubona izindi sibyo rero Magufuli yakoze akazi gakomeye niyo mpamvu Tanzania babonaga bari mu icuraburinzi ahandi bugere kuri Samia Suluhu Hassan azabishobora na wazabatinga tinga azabishobora Sabe biracyari kare umuntu ashaka kukubwira ngo ushingiye kuki Samia ubundi ni Magufuli wamugira icyizere amugira vice president bajya kwiyamamaza hari habayeho nakurikiranye video ya Samia mbele ari maganiriza abana b'abakobwa akabwira uburyo umugore ashoboye ubundi yari umuactivist Samia ukurikije uburyo yagiye muri politike nawe kuko yari afite agahinda k'ibibera aho mu buyobozi numvise iyo video avuga ko mbere yari umuactiviste agakora mu miryango utegamiye kuri leta aza no kuyiyobora muri Zanzibar kuko niho havuka noneho akajya abona kuko urumva imiryango itegamiye kuri leta ikorera mu baturage noneho bajya gutanga raporo abaministre akabona ibintu bavuga bihabanye cyane n'ibibera mu baturage noneho yumva yajya kuba mu nteko ishinga amategeko yari afite ngo intego yo kujya challenging gusa abaminisitari so ajyaho
aranatsinda avuga ko urugendo rutari bumworohe ntigeze atekereza ko yabumunye politique ariko afashe umwanzuro aragenda ari presenta bakavuga ngo n'umwana wo kwa kanaka arakirwa atangira urugendo nta kintu na kimwe azi muri politique ariko avuga ko yagiye yiga to igihe yari yaratorewe kuba umudepite kiza mandiza kurangira yaramaze kumva nyine ko nawe nyine yinjiye muri politiki ibintu byose abize rero nyuma nibwo yaje kugira igukizere cyo kuba ministre muri Zanzibar yaje kuyobora muri Tanzania bar kuko yaje kuyobora ministere y'urubyiruko irimo n'ibintu by'abagore nyuma ararangiza imyaka 5 baza kumuha ministere y'ubukera rugendo noneho uko agenda akora urumva yagiye akura kandi agenda akurira muri chama cha mapinduzi chama CCM urumva noneho rero haza kuba hi inama giye cha Magufuli kugira ngo bemeze abakandida president Magufuli bamaze kumwemeza 2015 ahitavuga ati jewe nzakorana na Samia Suluhu Hassan urumva iyo nama ba Samia ntibari bayirimo yavuze nyine twege twari twibereye ahantu tumwera icyayi dutera brage nyine ibintu nk'ibyo dutegereje ibyo bakuru bari mutegeke ati barabanza barasohoka turitunganya kuko basohotse ati tujye kubona tubona basubiyemo urumva ikigaragara na amateka yarabaye ya mbere muri Tanzania vice president w'umugore urumva ikintu cy'amateka ya mbere cyagombaga kwigwaho birashoboka ko arabagaragaje ko bitazashoboka abantu batazabagirira icyizere hagize ikibazo perezida kananirwa cyangwa karwara umugore yayoboye igihugu ariko Magufuli atsimbarara kuri nde kuri Samia niwe ubyivugira so amaze bamaze kuza kubimubwira baraje nyine baricara avuga ko Kikwete ari we wabivuze arababwira ati rero umukandida perezida arashaka Samia Suluhu Hassan Samia tirekareka barabubwira ati oya ni wowe ashaka ati sinzabishobora batuzabishobora avuga sinzi umugabo yavuze yabubwiye ko ati nzakuba hafi nzagufasha nzakurera uzabishobora noneho ikintu ngo cyahise kiba yararize ararira noneho ngo Kikwete arambwira ati ariko abagore no kurira emosiyo zahise zimurenga ntabwo yumvaga ari ibintu bitari ibye akurikije urugendo rwe muri politiki rero kuva batowe barabanye barayoboranye ngo yaramuhamagara akamubaza niba kirya ehe ni nabyo yavuze aravuga ati nzakumbura rya jwi rimpamagara mu gicuku akambwira turyamye iki turacyaryamye uracyari mu buriri uri mu buriri ukora iki urumva iyo bufatanye ni ubufatanye bukomeye ntabwo ari umuntu wabaye president ngo aba muri munsi ntibakore Samia yarakoze cyane ari nacyo yagarutseho nawe yabivuze ati hari amagambo menshi abantu barimo kwibaza uriya mugore azatuyobora tunakurikije n'umuco wa Tanzania abatanzania bafata umugore nk'urwabya afite n'umuntu uba mu rugo akarera abana n'umuntu woroshye woroshye hari ibintu adashoboye noneho n'umugore n'umutanzania n'umuyisilamu urumva iyo myumvire nabo n'ukuntu barerwa kandi n'ukuntu umugore w'umuyisilamu muri sosiyete yabo aba afashwe urumva mu kurera umwana bamurera nk'umugore ugomba gukora kuba afite gukorera urugo ntabwo ari ugukorera urugo kujya gushakishiriza urugo mu rugo kwita ku mugabo kumenya umugabo akeneye iki kumuganiriza neza kumukarabya ibirenge avuye ku guca bugufi iteka guca bugufi iteka biragoye rero kugira ngo abo bantu ubumvishe ko bagiye kuyoborwa n'uwo muntu warezwe muri uwo muntu warezwe ariko kuko afite Magufuli afite ubudasa iyo terme ndayikunda y'ubudasa yarafite ubudasa muri we yarazi ibyaje gukora guhindura sisiteme y'imiyoborere muri Tanzania no gutunganya ibitari ariko iyo ubidebye kure yateguraga Samia iyo ubirebeye kure yateguraga uriya mugore kuko wenda yateguraga yuko nasoza manda kuko urupfu nubwo yagiye abivuga nzapfa nzagira gute ariko sinibaza ko yatekerezaga ko yapfa vuba gutya nibaza ko yateguraga umuntu azasiga amateka yo guhindura Tanzania ariko nasiga n'amateka akomeye ya Tanzania kuyoborwa n'umugore hanyuma Edith kuri ya Magufuli yakundaga kuvuga ati jewe naturutse mu cyaro navukiye muri famiye yoroheje y'abakene nzi ibya Tanzania nzi umunya Tanzania ibyo akeneye
nzi ariko niteguye kuzapfa kuki mu madiskuru ye nabonye video nk'eshanu cyangwa enye agarukamo kubijyanye n'urupfu rwe n'ahantu azashyingurwa we adasaba ko bazamujyana hariya bashyingura yigeze no kubibaza abakikwetengera ngo bahicaye na muinyi bahicaye babaza twebwe mwifuza kuzashyingurwa hehe buri wese avuga ko yifuza kuzashyingurwa aho akomoka Magufuli navuga ati mpisemo Chato ati niho nifuza kuzashyingurwa nkibaza kuki yakundaga kubigaruka nuko yarazi ko afite abanzi nuko yarazi ko ashobora gupfa igice cyo cyose umuntu wese ushaka impindura amatwara ntagatungurwa n'urupfu sabe Magufuli yakoze ahantu hadakorwa icyambere nakubwiye ko Tanzania ifite ubutunzi bwinshi iyo ugiye kureba systeme y'uburyo amabuye y'agaciro yajyagacukurwa hadi aka video nigeze kubona avuga atariko ni gute umuntu acukura umucanga muri Tanzania akawutwara akavuga ko ari umucanga akawutwara muri Japan akawohereza muri ibyo bihugu agafata umucanga wa Tanzania akawujyana iwawo ubone ko bavugaga bazo niko bavugaga akavuga ati no ahubwo twebwe nyine dutuze twibwe ako ka video yaratara wa president nuko uvuga ngo iteka yanabisubiyemo igiye yiyamamaza ku nshuro ya kabiri yari arimo aganira n'abantu ba Dar es Salaam arababwira ati reka mbaho kuri kandi uku kuri ni ituro ryanjye kuri mwebwe ababwira ati jye abanyatanzania mufite abanzi atari ko umwanzi wabo wa mbere ni njyewe arimo avuga mu gihe cy'imyaka itanu amafaranga yagaruje ni ukuvuga ngo ibyo yagarutsemo ndaza kubivuga kuko sindibuze kuvuga ibitandukanye n'ukuri yivugiye yaravuze ati birababaje kuba twaribwaga kontra zo gucukura amabuye y'agaciro iwacu zikajya gukorerwa iyo hanze nta munyatanzania urimo byibura yicara arebe inyungu Tanzania ifite iyihe nyungu twebwe tukazanirwa kontra ikintu yakoze yaraziseshe ikindi kintu yakoze bahise bubaka Geita yatwaye JKT bubaka urukuta batwarayo Tanzania Authority Tanzania Revenue Authority ikoreramo no kuvuga kugira ngo ibuye ry'agaciro risohoke muri Tanzania uyu munsi rigombwa kuba rizwi n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ikigo cy'igihugu cyafate byasorewe birazwi neza yuko hasohotse amabuye angana gutya kandi kumva atangiye kubikora niho havuye amafaranga atuma leta ikira bubaka ibitaro bakubaka amashuri bakubaka imihanda nta mafaranga y'amadeni bafata menshi yo kuvuga ngo reka twubake urumva ni ukuvuga ngo aho yakoze rero aho niho hari hakomeye yanga amadeni bamwemereraga ko atanga amadeni bamuha ariko akinjiza bahise nibuka yanavuze ko bahise bashyiraho kampani yitwa Twiga urumva ni ukuvuga ngo yaragiye akora ahantu abandi bantu bose bari baratinye anavuga muri iyo video yaravuze ati njya kubikora abantu barasakuje baravuga nta uhangana n'umuzungu urumva araje igihugu cyacu bakirangize urumva bari bafite ubwoba bari bafite ubuyobozi mu biganza ariko bafite ubwoba bwo gutinyuka icyo Magufuli yatinyutse niyo mpamvu uyu munsi Magufuli abanyatanzania birirwa baboroga mu muhanda bamwita intwari ni ukuvuga ngo nyuma ya Nyerere yatekereza kuri wa muturage wo hasi nyine ari naho yavukiye ibyo bintu byose yaravuze ati impamvu nemeye ni nk'ubuzima aravuze ati na sacrifice ubuzima bwanjye narabutanze jyewe nemera gukora hadakorwa uyu munsi tuvugana ntabwo banyishimiye rero niyo mpamvu nibaza ko yagarukaga ku rupfu cyane kandi ikindi ntabwo akora ibyo bintu ngo ubure pressure hari pressure atabwira abaturage ariko hari pressure yari afite hari ibyo yari azi adashobora kubwira umuturage hari ibyo yari azi bidashobora gusohoka ariko yabibonaga ko isaha yari yose byamuvira mu rupfu njye nibaza ko ariyo mpamvu yahoraga agaruka ku rupfu gupfa tuzapfa nshobora kwicwa n'indi ndwara ibi yanabigarutseho cyane kuri covid Tanzania ahubwo turimo kagira ubwoba n'ubundi rupfu ifata ibyemezo bitandukanye n'iby'abandi hari abantu banavuga ngo yasuzuge covid ntabwo yasuzuge ngo yavugaga ko mu bihugu hari ibihugu irimo atariko ntabwo muri Tanzania we niko yavugaga ni ukuvuga ngo suko muri Tanzania nta corona yari ihari ariko ku kigero yari iriho
ntabwo yanicaga nkuko abantu babitekerezaga ndakubwira sabe nabaye Tanzania mu kwa 11 nabaye Tanzania mu kwa 12 kwidem event nasoreje Tanzania umwaka nabaye afite nabaye kwa 12 no kwa mbere nagarutse le 13 zo kwa kabiri ibwo nageze mu Rwanda jewe kuva ngiye namba yagapfuka mu rimwe ninya nyine kuko uvanya ibintu mu Rwanda urabona abantu batambaye agapfuka mu babirimo biragucanga habona imodoka zimeze gutya abahaba Dar es Salaam haba abantu benshi kubabona batashe bava mu kazi ariko bararwara kugira ngo ubone bararwaraga ariko reka nkubwire sabe iyo urwaye umuturanyi wawe atapfuye umuturanyi wundi atapfuye umuturanyi wawe atapfuye umuturanyi wawe atapfuye mu mutwe ntabwo biragoye cyane kugira ngo wubake ko iyo ndwara ikomeye ni nabyo magufuri yababwiraga bwa mbere baririnze banatangira kugaragaza imibare n'imibare banatangira no gutwara abantu kimwe cya kabiri nk'uko ahandi byakorwaga ariko bagiye kureba bareba ingaruka je nibaza ko yarebye ingaruka indwara ifite n'ingaruka ubukungu bw'igihugu cyacu ikindi twibuke ko 2020 Tanzania yari ifite amatora kandi twavuze ko ni igihugu kitaratera imbere mu bijyanye n'ikoranabuhanga niba Amerika baratoye bagatora ku ikoranabuhanga ntabwo watekereza ko uburyo Amerika yatoye ariko Tanzania yari gutora ni ukuvuga ngo mu Rwanda uyu munsi imyanzuro y'inama y'abaminisitiri isohoka nijoro saa sita wenda bakarara byibura bitatu bya kane wenda bibiri bya kane by'igihugu bamenye iyo informasi Tanzania siko imeze Tanzania ni igihugu kinini gifite abaturage benshi ni ukuvuga ngo kugira ngo byonyine wigisha abaturage ba Tanzania kwirinda covid babyumve ni bizi dasanzwe noneho Tanzania twavuze ko ari igihugu kigendera kuri demokrasi nta na rimwe amatora yigeze ahagarara kuba muri Tanzania ikindi yari ifite pressure ikomeye y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi Tundu Lissu uribuka ko yari yarahunze igihugu agarukaje kwiyamamaza mu matora ibyo bintu byose yagombaga kubishyira ku murongo hari igihe fetse gye njya nemera ko umuntu akemura ibibazo bijyanye na context y'igihugu cye cyangwa uburyo fete nk'urugo uburyo wakemura ibibazo byawe siko uburyo nabikemura ni ukuvuga ngo urugo rwawe rufite uko rubayeho urugo rwanjye rufite uko rubayeho Tanzania ifite uko ibayeho butandukanye na Kenya butandukanye n'u Rwanda u Rwanda dufite miliyoni 13 z'abaturage niba zitaragera kuri 13 ntabwo 13 nazo mu ibarura riheruka nta zirimo Tanzania nibaze ko ari miliyoni zigera kuri 50 zirenga niba ntibeshye icyo gihugu ibyo bihugu bibiri ntabwo wakemura ibibazo bifite mu buryo gusa Tanzania ifite amateka yihariye n'u Rwanda rufite amateka yihariye ni ukuvuga ngo yari afite ikibazo kimuremereye kurusha covid guhagarika amatora yibaza ni gute amatora azabaho kandi nabo batavuga rumwe n'ubutegetsi birirwa bamunenga iyo urebye neza bariyamamaje nabo bariyamamaje bakoraga campaigns barazikoraga izo campaign abantu bazizagamo ntabwo bari bambaye udupfukamunwa ni ukuvuga ngo byabaye muri Uganda kwambara udupfukamunwa kwambara mask Tanzania ni ubushake bw'umuntu nta muntu babyangira kwirinda covid ni ubushake bwawe nta muntu babyangira ntabwo babyanga nanjye narahageze nyambara nk'umunsi umwe nasohoka muri hoteli mwumva wapi ariko nkabona abantu bose ntabwo bayambaye sinigeze nambara mask ndi Tanzania ariko nageragezaga kwirinda kubumenyi navanye mu Rwanda ikindi ndi umuntu uri understand usobanukiwe nageragezaga kwirinda ntagerageza gukaraba isaha iyo ari yose bishoboka najyaga mu rusengero najyaga mu ma events y'abagore natendinze conference ebyiri z'abagore nta muntu n'umwe wari wambaye mask midemi event to nzatsabe ubwoba nari mfite waje ko nari gusangemo nari naniteguye ku buryo nanageze mu Rwanda nafashe byibura iminsi urabanza wishyira mu kato nabanza reka mbe ndi hano ntaza kwanduza ko hari n'umuntu nageze naha yapfushije wishyira yange ndamubwira reka mbe ndetse kuzi wanjye hanyuma ariko Tanzania naho abantu barapfaga n'ubushize hapfuye abayobozi benshi bavuga ko ari corona abayobozi fete ni byiciro Tanzania covid ikiza abantu barapfuye nzi n'abantu bakomeye cyane bapfuye bigeze hagati abantu baravugaga abantu barapfa ariko mu by'ukuri nibyo nkubwira umuturage atabona umuturanyi we yapfuye ntashobora gutinya indwara nabaye kandi mu mutwe naho ajya ituna nababwiraga mwifukize Dar es Salaam kwiyuka Dar es Salaam harashyuha
Dar es Salaam ubuzima bwabo bwose banywa tangawizi tangawizi izingizi twebwe twagendaga twirukira habindimu urumva abantu baragiye nyiraga Donc imibiri ishobora kubifite ubudahangarwa ubudahangarwa ikindi kintu yavugaga nubwo abantu bamwitaga umusazi ariko aba scientifique hari ibyo bagarukagaho naho bakabyemeza yaravugaga ati iyo umuntu umufunze umubi afite aba hari naba badepressé urumva hari abagira ubwoba umubiri ugatakaza ubudahangarwa ariko yafunguraga imipira ariko yafunguraga ama ibitaramo urumva ariko abantu bakibaze abantu barapfa ariko ku kigero covid bavuga ko yandugiriramo iyo iba yica ku kigero abantu bavuga ko abantu bari gupfa Tanzania bari gutoragura imirambo mu muhanda kuko bavugaga ko abantu baremba kandi ama machine ni makeye tibyo nibihugu byateye imbere bavugaga ko kugira ngo yego nibaza ko n'ese Tanzania bakoreshaga iyo system kugira ngo abantu badapfa ari benshi cyane ntago mbizi nanje cyangwa hari imibare batatangazaga gutangaza imibare yo ntago bigeze bayitanga ntago batangaza ntayo bigeze batangaza bageze hagati barabihagarika ariko nanone mu baturage sabe mu bantu babaho uza ahantu bitakajya ko ahantu abantu bajya kurangura na hantu haba abantu hafunze byongera abantu bajya kariya ko iyo haba hari covid bavugaga uburyo yari imeze bari kuzajya batoragura imirambo kariya ko y'abantu batangiye kunanirwa guhumeka ariko ntago byagaragaraga niyo mpamvu uyu munsi ubona nubwo Magufuli yapfuye bamwe bakavuga ngo ni covid abayobozi bakuru bapfuye mbere ye benshi bakavuga ni covid ubona nyine abaturage reba urimo urakurikirana imihango umuhango wo kumusezera ntabwo abaturage bambaye masque kubera iki buriya umuntu amenya uburemere bw'ikintu iyo akibona nyine kanaka inshuti yanjye yapfuye abana barigata bo bahagaritse gutangaza iby'imibare barahagaritse amashuri iyo ni politiki ya Tanzania wa mugani hanyuma se Edi gutya bafata Magufuli bamuvanye yabanje mu kiliziya bava mu kiliziya bajya muri stade bava muri stade bajya aho uyu munsi bagiye mu kirwa cya Zanzibar ejo bazajya kubera iki nyerere ntago bamuzengurukije kuri ariko Magufuli arimo arazenguruka igihugu nibaza ko ari uko bamubona nk'intwari yaho kurusha nyerere wa ntabwo ari kurusha nyerere ariko twiyemere ko generation zitandukana generation iriho uyu munsi ni nacyo kintu Magufuli yakoze nari nibagiwe uyu munsi ubuyobozi bwa Tanzania burimo abasore urubyiruko ubundi mu buyobozi bwawo wasangaga abantu bashaje bakera nyine bafata ibyemezo nyine bishingiye ku byake ibyemezo bishingiye kuri biriya bihe bya kera uyu munsi ujyukurikirana Jokets Mwegeleo ni bari mwegeleo ehe Julia Joket ayoboye akarere amuha akarere buri muntu wese aratungu umumodo ukamuha akarere ariko se uzarebe akarere yagateye yaragiye gashyira ku murongo kwa Joket ariko muri mwishyaka nabonaga akomeye mbere yuko afite urubyiruko rukoreye urumva politike ntushobora kuyikora utanyuze mu ishyaka kandi ishyaka rikomeye ni CCM ni naryo rifite pourcentage nyinshi naryo riri ku butegetsi icyo none nashaka kubwira rero urubyiruko imitekerereze yabo uyu munsi ruri wo rurimo kuyobora nibaje cyane bazi ibyo nyerere yakorewe sibyo nibaza ko babikora nko kubona ubutwari bwe ikindi kintu kandi nuko yari ni raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bivuze ko harimo Zanzibar harimo ariyoboye na Mwinyi harimo na Tanzania bara nukuvuga ngo kumujyana Zanzibar ni nko kumuha icyubahiro kubera ko n'abaturage bari hariya ababereye iki umuyobozi kumujyana Mwanza nibaza ko bagiye baca bareba ahakenewe kuko Dar es Salaam niho hari abantu benshi baramusezeye imiti igera kuri ibiri bamujyana Dodoma ariho yimuriye capital ubu ngubu capital ya Tanzania iri Dodoma buriya Dar es Salaam ni umujyi w'ubucuruzi ariko kuva ku bwa Nyerere yashakaga yuko abantu bimukira Dodoma Magufuli yashyizemo imbaraga ubu abayobozi bose bimukiye Dodoma batabishaka kandi hanyuma nihe bashyingura abaperezida nibaza ko ni Dodoma ni Dodoma bagashingura ubu ngubu ni Dodoma yagashingwe kubera ko niyo capital urumva ariko Tanzania bagira umuco wo kubaha cyane moyo bamushingwe he
moi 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 cyangwa mukapa ama umwe yunguherutse gupfa ndamwe mukapa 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 pana moi ni mukenya ya moi ni muri Kenya mukapa ntabwo nzi ahantu bamushyinguye ntabwo cyeze ndebye neza ariko n'ese kuki ubuyobozi bwagiye Dodoma akanga ko bashyingura bahamushyingura inde Magufuli we yahisemo iwabo ahitamo mu cyaro nabonye nijoro bakoze umugoroba wo ku wo kumwibuka cyangwa se ukiriyo yego ni naho bazamusezeraho bwa nyuma bakanamushyingura so baza ejo bamujyanye Dodoma ari naho aba perezida b'ibindi bihugu baje kumusezerera no mu nteko ishinga amategeko abo mu nteko ishinga amategeko n'ubutegetsi muri rusange niho kuko niho hakorera ubu ngubu ubutegetsi n'ikintu Nyerere yari yarifuje ariko bikorwa ku bwa Magufuli so ni ikintu nacyo ugomba kumushimira nka Magufuli ni umwanzuro yafashe wari ukomeye guhindura abantu kubatwara imiryango yabo ntabwo byari byoroshye so ejo rero niho yaherewe icyubahiro n'abategetsi bavuye mu bindi bihugu niho bamusezerere uyu munsi bamujyanye Zanzibar ejo ndi bazaba kubera corona hagiyeyo bake bashoboka yego bazamusezerera impamvu corona hari ababitsindaho cyane ni ukubera bamukerarugendo Zanzibar bayifata nk'ahantu habamukerarugendo so usanga no kwirinda bitandukanye n'ibindi bihugu n'ahandi n'utundi duce so bazamujyana Mwanza Mwanza naho bahamusezerere Mwanza ni nini bivuze ko abashinyanga bashobora kuza noneho bamukure Mwanza bamujyane aho bazamushingurira mu cyaro ari naho iwabo cyato kuriya kwicisha bugufi se edit kuriya kwicisha bugufi kwa Magufuli ni nacyo kintu gituma gikora ku maranga mutima yaba nawe uri Kigali nawe uri ahantu mu cyaro kure mu Rwanda cyangwa Uganda cyangwa n'andi hantu ukabatekereza kuri Magufuli kubera video ye wabonye yinywera icyayi yicaye hasi hari video yigeze gufata arimo araho umugore amafaranga namubaza ati kwa kwifotoza twafata ifoto akicara hasi akarambya donc kuki yicishaga bugufi cyane kugeza ubwo yishyira mu cyiciro cyo hasi babaturage bo hasi cyane akanasangira nabo bakamuha ibigori akakirye tabanje kuvanga abaganga bagipime nibaza ko byari kimwe muri systeme yagombaga gukoresha kwereka abaturage be ko naje ndi perezida wanyu urumva ndi perezida wanyu tugomba kureshya ikindi nibaza ari kuri biriya bintu yagarukagaho uburyo yabayeho ejo nahoze nkurikira TBC barimo babaza umuntu wa Chato bareranywe na Magufuli bari baturanye avuga ko Magufuli mbere akiri umunyeshuri yacuruzaga amata fete hari habaho gucuruza amata ku igare ya rero Magufuli yazunguzaga amata mu gihe yari umunyeshuri yo yagarukaga iwabo yazunguzaga amata urumva azi ubuzima bw'ubukene azi ubuzima bwo kubaho gikene nuko tutazi wenda tube dufite abantu babanye nawe uko yagiye akura ariko nkurikije ubuhamya bugenda butangwa nuko ni umuntu wicashaga bugufi kuva kera so rero nibaza ko ari nk'ikimenyetso cyo kwereka abaturage ko ndi perezida wanyu nkuko natangiye nkubwira mbere kiriya gihugu cyari icy'abakire n'abantu babizi yuko iki ni igihugu kitari icyacu n'icy'abakire hari kumuhamagara kuri radio hari umushoferi twigeze kuganira ajyaga ntwara w'igitangazamakuru kimwe akajya avuga ngo ibyuma bimekaza nyine bakajije ibyuma hariya ubuzima bwari bukomeye atari ko nta kibazo iyi Tanzania sa hivi ni yakwetu wote nyine ubu ngubu iyi Tanzania ni yacu twese ata kama ibyuma bimekaza ariko ntabwo ari ibyacu gusa n'abakire ku buryo ku bwa Magufuli abakire nibo bari bafite ibibazo kurusha abakene kuko baritwararikaga yarazi ko isaha iyo yose bamuhinduka urumva Magufuli yashatse kugaragaza ko ndi umuntu wanyu ngomba kubakorera ngomba gusangira namwe iriya ni system umuntu wese ashobora nyine gukoresha ntabwo twavuga ngo wenda yabikoze kugira ngo yubake ubusar yabikoraga umuntu abimuvuye ku mutima hanyuma Edith ikintu tujye gusorezaho hari mama Samia usigaye ayobora Tanzania ni inshingano ikomeye bwa mbere mu mateka ya Tanzania iyobowe n'umugore w'umuyisilamu mu gihugu gitaba isilamu benshi umugore afite ukuntu donc afatwa muri iyo sosiyete hari noneho na za challenges Magufuli yahanganaga nazo zituma Tanzania yaravuye mu bihugu bikennye ikajya mu bihugu biri muri middle income donc bya bihugu bidakennye bitanakize cyane ariko byitegura kujya mu bihugu bikize
ni nkiriye kosa rikomeye uriya mama ashobora gukora rikaba ryasubiza Tanzania hamwe yahoze mbere yuko magufuraza hanyuma numurage wenda Tanzania iri busigara naho kuri magufuri cyangwa se twese muri rusange ikintu tuzasigarana kuri magufuri mu gihe cy'imyaka 6 yaramaza yobora ikosa rikomeye yakora nuko yatinya afatse yine yabari wa muntu noneho ugiye kuvugirwa mu wa muntu ugiye gutegekwa ugiye ku kuko azagira igitutu byanze bikunze igitutu cyari kuri president Magufuli kizankunzaho so nadashobora guhangana n'icyo gitutu azagira ikibazo gikomeye icya kabiri buriya Magufuli nubwo tumushima nk'umu president ariko hari ibintu yagiraga bishobora gutuma ugira abanzi benshi kuvuga kuri kwinshi ugukenewe n'udakenewe fetse ukuri kwinshi cyane ariko uriya mugore uburyo umubona aratuje kandi nabonze mbona ikiganiro yagiranye na BBC avuga ati jyewe shobora kukubwira muri iri jwi ryanjye ariko ukumva ko hari icyo nkubwiye fetse yakwirinda kugira kuri kwinshi cyane nkuko Magufuli yari ameze ariko birumvikana nta utera nkuko mugenzi wateye kandi wenda hari impamvu yatumaga Magufuli agira ukuri kwinshi kugira ngo uyu munsi nyine tube tumwibuka gutya so mama Samia azihanganire igitutu kuko kizaba cyinshi hari igitutu cyaba cyakundaga ibyo Magufuli akora noneho hari n'igitutu cyo kumva ko ari umugore nk'ibyejo yavugaga ati ndagira ngo mbabwire nguhagaze hano ni president kandi wavutse ari umugore. So muniye ni rya jambo rikubiyemo ibintu byinshi sabe. Ni ukuvuga ngo hari ibyo yabonaga abantu batangiye kumuzana umugore avuga ati ariko abantu reka babwire. Oya ari n'abantu babi bibaza bati se. Azabishobora. Umeze gutya nk'abakecuru. Umeze gutya ehe. Arababwira ati kandi ndagira ngo mbamare impungenge. Imbaraga zari zisanzwe zikoreshwa zizakoreshwa. Gahunda yari isanzwe ikorerwa izakorerwa. Nta kizahinduka na kimwe so ashobora kuvuga ariko ejo hakaza igitutu cyinshi akananirwa ikindi kandi agomba gukora byanze bikunze ntushobora kubira igihugu kidafitanye umubano n'abandi kuki Magufuli rero unatubwira impamvu Magufuli ntiyajyaga hanze hari igihe nigeze kumubona ateze indege yicaye muri business class yicaranye n'abandi bagenzi iriya politiki urabona ntuza zayikomerezaho ntabwo zayikomerezaho kubera Magufuli impamvu atajyaga hanze nayikubwiye Magufuli yari aje gukemura ibibazo byo mu rugo to kujya hanze ahantu nzi yaje bwa mbere ashobora kuba yaragenze n'imodoka ingendo naho zendeba yagenze ingendo hanze z'igihugu niba ari niba atari zirindwi n'eshatu mu myaka itandatu ahantu yaje bwa mbere ni mu Rwanda nabwo azana n'imodoka twagiye kumwakira ku mupaka hariya na perezida niwe wamwakiriye kandi yaje mu rugendo shuri kuko ugiye kureba umuganda dukora hano yaragiye awushyira hari warafayirinze bitewe n'imitekerereze y'abantu n'uko abantu bakora ariko Tanzania y'uyu munsi ifite isuku ugereranyije n'uko yari imeze ibintu byinshi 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 bikorwa hano mu Rwanda yaragiye abikora hariya ku buryo hari n'abajya bandika kuri Twitter ngo yabuzwa n'iki se ngo yagiye nyine ngo kuri mugenzi we Kagame nyine bakumva umubano nyine yarabakandaga bakavuga ati n'ubundi se yaba yigira kuri perezida Kagame akoroshya ibintu nibyo bagendaga batebya babivuga so nibaza ko urugendo rwa mbere yarukoze kubw'impamvu yo kwiga no kureba ko hari umuntu ufite nawe ibyo yahinduye bikomeye mu gihugu ndeka njye kwigira kuri uyu muntu to nibaza ko impamvu atagenze mu mahanga nuko ntabwo yari akeneye kubaka imigenderanire n'ibindi bihugu yari akeneye kubaka igihugu cye kubanza gukemura kukura akavuyo kari mu gihugu cye ariko mama Samia yaragendaga uyu munsi rero mama Samia ntabwo azareka kugenda kuko Magufuli atagendaga kubera ko nubwo agiye kuba perezida hari ibyakozwe ibyo Magufuli yashakaga kugeraho nubwo apfuye atarangije manda ya kabiri ariko yarakoze nta kintu yashigaje adakoze muri Tanzania so mama Samia agomba kugenda yego Edith akabazo ka nyuma wowe niki wigiye kuri Magufuli cyihariye mu buzima bwawe ukavuga uti nkanjye nka Edith w'umunyamakuru uzi ubwenge umunyarwandakazi uzi na Tanzania uzi politike y'isi n'amateka muri rusange Magufuli wamwigiye hiki namwigiyeho ko ubuzima ushobora kuba waravukiyemo
ibibazo bishobora kuba byarakubayeho mu gukura kwawe ushobora guhura na challenges nyinshi urumva ariko mu gihe gito wakosora amakosa mu gihe gitoya ubuzima bwawe bwagaruka bukajya ku murongo fete ushobora kwicara ukongera ugashushanya umurongo wundi w'ubuzima bwawe kandi magufuri yarabitweretse Tanzania yari ipfuye mu gihe gito abatanzania bumva bari proud yo kuba abatanzania abatanzania bumva nabo bafite igihugu nawe mu gihe gito sabe ushobora kuvuka ugakura ugavukira mu muryango ukenye ntiwige neza ugahura n'ibibazo mu buzima ukavuga ngo ibyanjye birarangiye ariko warakurikiranye magufuri mu gihe gito wabusigaranye usigaranye n'imyaka 10 yo kubaho wahinduruka kandi mateka mashyashya so magufuri ni umuntu ukwiriye kwigisha cyane twebwe urubyiruko tukamwigiraho gukunda igihugu gukunda abantu bawe no guhindura ibitaragenze mu myaka guhera kuri Nyerere ukaza kajyaho Mwinyi akajyaho Mkapa hakajyaho Kikwete akaza mu myaka 5 n'amezi akubaka amateka atandukanye nayo aba president bose guhera kuri Nyerere kugera kuri Kikwete bakoze tubira shoboka guhindura ibintu mu gihe gitoya cyane yego na gahinda gakomeye kuri Tanzania by'umwihariko uriya mama asize uriya mugore asize ubona ko nyine kubyakira byaranze gusezera byaramunaniye sinzi ukuntu nabivuga nkamwe baba mama mwumva neza yarawiye umunyacyubahiro umunyacyubahiro we aragiye umuntu bakundanaga cyane bafatanyaga mu isengesho n'ikintu gikomeye cyane barasenganaga bakoranye ibintu byinshi mu byo twabonaga twebwe nk'inyuma bigaragara ko bari abantu bakundanye cyane abantu bajyanaga mu kiriziya bakajya bagapfukama ukabona ko nyine iby'ubu perezida babishyize ku ruhande nta mujepe ntaki n'abantu bahamagara umuntu akugiraho guca bugufi Edith reka ngushimire cyane nizere yuko Tanzania izakugwa neza dore ko ari cyo gihugu giye gukorera kandi nkwifuriza amahirwe ariko nzagikorera ndi mu Rwanda nta kibazo ariko usanzwe ujyayo ujye ujyayo hahe ugaruke Edith bonne chance rero kandi nyagasana gushyigikira bizagenda neza urakoze cyane.